barimo kumujomba amacumu nta mbonye atayi we ati mama we ati ndapfuye we ati barimo baranyica tibanyije nabi ese ngiye ntihangane ceceka icecekane na mama wawe bamwiciye kuri sayisha ngo niceceka ntinubwo uri umwana apfa kigabo ati ntiwumva ubugome bwawe haza umukobwa witwa Nyiramafiri w'umukecuru witwaga Carolina aza yirukanka ati sha ati nsenge ubonye ubupfu bamwishe bahita bamukubita ikintu niba ari inkoni kimiri ifite imisumari umukobwa aruka amaraso bamukubise inkoni imwe ahita apfa. Ifandwa TV Factory 1200 TV kugeza ubu amashuri abanza narinze hano hakurya mu rusisiro uyu murenge yahoze ari umurenge wa segiteri Kimbazi hari abatutsi benshi bafite inka nyinshi bari abantu biyubashye kandi bakomeye ariko tukagira ubuyobozi bubi bw'uwahoze ari komine Gikoro wari umuyobozi waho witwaga Bisengimana Paul akabazira cyane akabanga nubwo nari umwana ariko hari ibyo narebeshaga amaso nkabona atari byiza ubwo hari igihe kimwe iminyingoti yadutse ndihutisha ntabwo ntinda gusa ndagaragaza uburyo uyu musozi watotejwe noneho igihe cyo kuza kureba imiringoti hakaza imodoka ya komine Gikoro harimo umuntu ngo w'umupolisi ngo witwaga Sebishingwe akaza Bisengimana akaba ati muhere mu kibaba mumanuke muri abo batutsi bose bafite ibikingi murebe ko harimo imiringoti barazaga ntibaburaga impamvu niyo basangaga umuntu yarakoze hari utwatsi dukeya ubwo bahitaga bandika gitansi bakabasha amafaranga rimwe na rimwe bagasanga abagabo badahari n'abahungu b'abasore bagatwara abagore babo rimwe navuye ku ishuri ngeze hariya ku kibuga nigaga i Rwamagana usanga imodoka irimo irapakira abagore bonyine ngo babafashe nko mu masaa yine ngo ntibakoze imiringoti ubwo noneho bo bakava ati mutubabarire twatumyeho wenda iyo baza kugira telefone baratelefonye abantu bakihuta bakaza bakishyura amafaranga twatumyeho abagabo bagiye ku mabuga barazana amafaranga ubwo ngubwo bw'amahirwe abagabo baje kuboneka nabonaga hari umusaza witwaga Kamanda na Tito n'abandi bantu benshi b'abatutsi bari batuye mu musozi wa Kimbazi baraza ubwo nahagaze ku kibuga na mama yari arimo mukuru wanjye nibazana amafaranga barishyura bamaze kwishyura barataha ubwo ngubusisiro abana b'umwaka wa mbere nta kintu babazi bafite imyaka 7 tuba tujyanye mu ishuri turagenda baduha umwarimu ngo tugaruka bigaruka Alphonse hashize nk'icyumweru twiga aza kwinjira mu ishuri twinjiraga saa 2 tabatutsi bahaguruke umwana mu by'ukuri ntabwo iby'abatutsi bagabizi twigaga twese dufatanye gutya turara impinja tukigera ku ishuri nibuka hari uwo bajyaga bampa witwaga Manuel wo kwa Bugingo bamwitaga Ntuza Ngorabahizi tukagenda dufatanye ku rutugu tujya kwiga tutazi ibyo ari byo ubwo rero mwarimu yafashe inkoni akagenda ati we ni umututsi we ni umututsi we ni umututsi abana bose tuvuze induru turarira turasohoka tumusohoke mugende mubwire baso bababwire amoko yanyu twarasohotse hakaba hari umuhungu wigaga mu wa gatandatu akuze kuko papa yari yambwiye ati ujye ugenda urebe Kayumba akuzane w'ahantu bitaga kwa Damase turaturanye twarasohotse ntibaguye arasohokaho kwa Gatarayiha twariganaga mbega twaranganaga twariganaga hari n'uwitwa Mukamusangwa kwa Nyamara n'abandi bana bo muri karitsiye
turasohoka tugenda turira n'abandi bana bimusha noneho uwe nta nubwo nibyo avuga umwana wese aho gafite agasura hari abana bintunga bigaga mu sisiro agakubita ati nawe umututsi kandi abana barazira ubusa batabizi twe twarasohotse turagenda duhagara imbere y'ishuri wa gatandatu noneho ubwo mwarimu araza witwaga Butera Karori yitabye Imana kukimurira abana ngo turi abatutsi none turashaka Kayumba ngo atubwire niba papa yarabamubwiye ko turi abatutsi adusobanurire badutumye ababyeyi njye ndavuga nti ngiye papa arambwiye ngo Kayumba ajya nyura saa sita agiye kurya bahamagaye Kayumba araza ati mugende mubabwire ko muri abatutsi twaragiye tubwira mwarimu ngo turi abatutsi noneho ubwo Butera b'abana nabo bahirukanse bajya kwa mwarimu Butera aravuga ati si umwarimu si igicucu uragenda abwira bigaruka ati si wundugira ubwenge si impinja ziza abatutsi ati noneho dore uyu ni umuhutu agenda basobanura uko yari abazi barabintunga bajyaga baza tujya mu ishuri tubaho muri ubwo buzima twajya twinjira batabatutsi muhaguruke tugahaguruka nibuka umunsi umwe hari uwitwa Karenzi yatinze guhaguruka yaricanye na mukuru wanjye barabakubita babakubise noneho mukuru wanjye arize nanjye munsi yo ziraza ndarira ndize mwarimu ati se ujijwe n'iki nuko mukubita iyo busa ngo uhereye none uzajya wiga uhagaze icyumweru gishire hari ku wa mbere ubwo mbere w'igitaha nibwo uzica ubwo naragendaga abandi bakicara agiye bahagarara ubwo nitoteza ni ibintu byateguwe ni ibintu byari mu maraso y'abantu ntago ari ibintu byabaga umuntu abyigiyeho ubwo ni ibintu bari bafite muri gahunda zabo ku buryo bagezeho n'abantu ukabona baratwishisha ariko turakomeza turiga hari mukuru wanjye yaratsinze maze gutsinda umucishamo ikaramu witwaga Barakagwira Dafroza bandikamo uwitwa nangwa ari uw'ingoma ngo mushiki wa Semanza kuko papa yaragera abaza Bisengimana ati se kuki umwana wanjye yatsinze mukamucishamo ikaramu n'abatutsi biga i Bugande Gakwaya mva imbere nta mututsi biga mu Rwanda ibyo byose abantu babibayemo nihutishije rero nta mahoro twigeze tugera kuri uyu musozi uretse ko twabihanganiwe nta kundi twari kubigenza ubwo muri 1990 urugamba rwo kubohoza igihugu rutangiye habaye ibintu bikomeye nabwo bakajya bakaza ngo dufite ibyitso nari maze kuba umwana mukuru ndibuka ko baje haza abantu b'abasire bitwa Bakamuhire baraza baza mu rugo babwira mama ngo turashaka inyenzi ziri hano mama rero aravuga ati nta nyenzi mfite musaza wawe babahe mama ati wawe Bugande ubwo niba ari hano ati ntabahari turabirebera bajya mu nzu hari intebo zubakiye zireba ahantu ku rutara bari bazokera agatanda bafata ibishyimbo barabimena bafata ibinyobwa baramena amashaza byose n'amasaka baravanga ngo bashaka amasaso inyenzi basaza ba mama bashyizemo ubwo bajyaga n'ahandi bakajya ahantu twari abatutsi duturanye bajya ahantu kwa Ndereya batambika bajya kwa Rubayija kwa Bakayihendaho mbega abantu babo yo mu buzima bukomeye kandi ni ukuri turihangana abantu bakomeza kwiyubaka baratuza 1994 igeze hari ku itariki 6 ubwo indege ya Habyarimana irahanurwa Habyarimana arapfa bayirashe twari mu rusengero mu gitondo tubyutse iwacu twari duturiye urusengero tuzamuka tujya gukaraba mu maso ngo tugaruke mu masengesho tugiye dusanga umusaza Dominico na musaza wanjye twaga Murara na mama bahagaze ku muharu noneho bitegeye irwankuba ahantu kwa Gatete muri komine Murambi kuko uyu muntu ari wacu abareba noneho batunze amaso bava ngo noneho turashize Dominico akavuga baturahira akayijamahe noneho turabasinyira iki
Tiko mwebwe sikwapene mwapfuye umutwe. Abyari imana yapfuye ngo buturi mu biki? Use mu murabaho. Turarebana twarabana. Twumva tutsigira ababyeyi batubwira. Ubwo noneho bidatinze abantu batangiye kubura umutekano. Abantu bakuru bari babizi kuko bahuye n'intambara nyinshi muri iki gihugu kandi zihiga umuntu umwe witwa Umututsi. Noneho umuntu akaza ati ntabwo byoroshye. Noneho na wa bantu b'abatutu duturanye batangira kudunga. Noneho n'abari baturagira inka iwo batangira kuza kubatwara. Ndibuka hari umwana wari uturagira inka w'umuhogoto isi yaraje ahita amutwara. Noneho mama ati se ko umutwaye nta mwana wanjye agiye kugwa mu Batutsi. Ubwo nabwiye mukuru wanjye kuko n'igihe umwana wari mu rugo muto rero umukozi waramutwaye njye sinsubira mu rusengero ngiye kuragira inka. Ubwo nahise nzamuka njya mu rugo nsanga musaza wanjye warahari ati rega ati byakomeye ati abantu barimo barajya kuri sayi. Noneho aravuga ati ese ubu izi nka turazijyana kuri sayi turabona hano tuziragira ati abantu bose bahuzuye ati abitwa bakabahizi bande yande tabona uko abasitani yongeye ati nabonye n'umugore wa Ruremesha w'Irunyinya ati yaje ati vije ntiyarahari ati abantu bose n'abanyagahengeri barahuzuye ati rero reka bamwe bajye kuri sayi abandi tugende tujye kuragira inka hariya hakurya ibwami. Ubwo abantu bamwe bagiye ibwana abandi baza hano kuri sayi. Bahageze hari abajandarume barinze ino sitasiyo. Noneho interahamwe zikajya zizamuka zigashaka kuza kubatera amabuye no kubica ariko kuko hari abasirikare n'abajandarume bakagira ubwoba babashuka ngo barimo barabarinda. Noneho n'abantu bose bakaza bizeye umutekano hano ko hari abajandarume. Ubwo ngubwo twe twaragiye tujya ku musozi wa Bwana twarahara ku itariki zirindwi ariko abantu barimo kugenda bikusanya abari inyuma barimo gukora ibitero bajya n'inama. Noneho ubwo haje kuza iwacu perezida wa MND witwa Gacukire abwiye mama tuwe ntugira aho ujya ati nabo abakecuru bose tunavuye no kwa ba kamanda ati abakecuru bo mu kibaho bose ati nta n'umwe uri buhunge ati nta kintu wabatwara ariko bagira ngo babone ukuntu babica vuba byose. Abakecuru bagumye aho ngaho noneho bashoboye kugenda abakiri bato twe turagenda abandi baza kwirunda hano ngo bari ku mutekano w'abajandarume. Ubwo ngubwo twarakomeje twicara aho ngaho twicara ibwana aho ngaho tuza kujya kuragira ahantu mu ishyamba ngo bahitaga Rwinkongi niko numvaga bavuga. Haza umuntu w'umugabo n'ubujya mubona rimba mu ikora ari ibwana yitwa Tirushata araza ati ndashaka izo nka bagakobwa. Noneho nanjye ntihagara kuko numvaga ntapfa kumuha inka zacu arimo inyana nziza y'umusengo yendaga nko kwima ibyibushye nziza twayikundaga mu rugo agashaka kuyitwara ati inyana ndayitwara so yitwara n'iyawe ati se ubundi mwebwe izo nka ni izanyu nti ngaho wamburanye ntoya nayo nguha ati buretse inyangaro wavuna iziza mu marebo ati se ubundi murabaho. Abantu bari bataratangira kwica ariko abantu babizi ko abakiri bakuru bazi ko abantu bari bupfe ntiturabuzwa n'ikizi. Umugabo ashaka kuyinyaka ku ngufu afashe inkoni ngo ayirongore nanjye mfata inkoni ndayikubita ndayimwambura nyishyira mu sindi ngize amahirwe mbona uwo musaza wanyaraje n'umusaza Dominiko nanone baraza ati se kurimo kwijujuta bimeze bite n'uyu mugabo ngo arashaka kunyambura inka yacu niriya nyana. Dominiko aterega n'ubundi ati turarwana ubusa ati barazitwara nanjye n'uvuga buranyije. Noneho abagabo basigaye baragiye ngenda amanuka nzibwana nihutishije ubwo ku itariki icumi twiriwe ibwana. Noneho ubwo abantu bafata noneho interahamwe zimusha nazo zirimo zirashaka kwambuka ziza ikimbaza kandi izo muhogoto nazo zirashaka gusanga abantu kuri sayi ngo zibicireyo barabati mureke tujye kubabaza impamvu bashaka kudutera
twumva ikintu batekereza ubwo batoranyijemo abagabo witwa Murara n'ubwo ahisaza bagiye kumuzana na Dominico n'uwitwa Migabo ndumva arabo nibuka noneho bafata n'uwitwa Murekezi na Tanasi mu batarahigwaga hagiye Murekezi na Tanasi niba numva nibuka noneho ngo bageze hariya kuri baraje kugishanga basanga interahamwe zakamejeje turashaka inka zacu n'abantu bacu inka zanyu ziri nta munizihe mwumva mwebwe muguma aho ngaho ntihaze Tanasi na Murekezi nibo dushaka baramanutse bajyayo bakora imishyikirano bababwira ko bashaka kwica Abatutsi mbega ubwo bumva ko bahise babwira umugambi wabo bahise baza ngo uwitwa Murekezi we ahita yigendera abihorera Tanasi kuko yari umusaza nka ba Dominico n'ubwo aje kuba interahamwe nyuma ariko numva amakuru ambwira ko n'5-9 yakoze no muri 10 ngahe bose ngabatirega twebwe nta nubwo turimo turabirukanka inyuma turashaka Abatutsi nimwe mugiye gupfa ati mbega muri make akanyu kashobotse abasaza bariruhukije n'abo bagabo bari kumwe ati tugende bahise baza batubwira ati byacu byarangiye baraza bwa n'abantu bari hano kuri site umva gahunda yemejwe yuko tugomba gupfa ku byageze hari ku mugoroba nge naribwana ba bantu bari hano baba jandarume ngo burira imodoka bari igendera interahamwe zibiraramo zirabica zirabatemagura abamwe ngo bajya muri sayi bahungiramo ngo muri cave babateramo amabuye hano buzura intumbi imirambo barasabura bibatwara ibintu byari birunze hano twari ku kabwana twicaye tugiye kubona tubona umuntu witwa Nyirigira amanutse bamutemye ukuboko noneho tubonye amaraso ya Nyirigira twese dusa n'abapfuye noneho umuntu akavuga ngo siko ari byo koko ngo baratwica ubwo noneho muri uko gutema batangiye no gutwika induru zivuga induru ziravuga ba bantu twari kumwe ku rusengero ubwo nabo bahise bagenda bafata amahiri n'imihoro batangira gukora iby'abandi bakora ndibuka hari umuntu witwa Ntambara yavugije induru yibiraturangije kandi niwe twabanaga mu rusengero yakubise induru igihugu cyose kirarangira sinzi ibintu byabaga mu kanwa ke turava noneho na Ntambara n'umurokore avugije induru turumirwa ubwo baratwitse b'abakecuru bakomeje gushukashuka ngo be kugenda babicira mu rugo ndibwo koko mama ubwo ngubwo yabonye umuriro wahatse bamaze gutwika ahantu bita mu kiyongo arirukanka ngo ajya munsi y'urugo agiye munsi y'urugo abona inzu nayo barayitwitse yacu amanuka yirukanka bamwicira ahantu ku gishanga arataka turabyumva batubona ni runaka ko Dominico yarabanaga yarabyumva ati batubona imeresi ya nabishe ubwo ngubwo Nyirigira we bari bamuhitanye bamujyanye sinzi nari kwa muganga sinzi batunyuzeho birukanka natwe tumeze nk'abapfu twamubonye twese tugwa igihumure twarayaho ngaho ku itariki 10 mu gitondo abanyabwana nabo baraduhinduka hata abandi barakora natwe turi ibicucu inka zirahari abantu barahati nta kintu turimo gukora habaye ngo inama y'abantu bari aho ngaho na konseye yitwaga Kagarama wari uyoboye hariya kurora segiteri ya Bwana muri komine Muhazi niho twari twahungiye bakoze inama ati abantu bose Abatutsi barunze hano barose bagiye Gishari noneho ubwo n'abasagutse kuri sayi bahise batugeraho nko mu rukerera twese turakomeza tujya Gishari ngo hari abapolisi baraturinda twaragiye na za nka na ba bantu twirunda muri komine tugeze muri komine abapolisi batangira kuduhunga bakajya birunda agatsiko tubona ko naho nta makuru tubafitiye
twaharaye kuri 11 kwa mbere kuri 12 tuba turahari hari amazi muri komine za robine barazica tangira kutwisha inyota tuba muri ubwo buzima n'abantu bose baturutse za Nyarusange za Nsinda n'abandi bose bagiye barokoka ahantu baza kuri komine aho ngaho turahaba kwa gatatu mu gitondo abagabo baricata rero ubundi ikintu kitwa umugabo ahagurukira urugo iyo ari ngombwa abana n'abagore baradupfanya tujye gushaka ibiryo baragiye bajya gushaka ibiryo bagezeyo barabica nta muntu wagarutse ubwo n'uwo musaza wacu agwamo bapfuye ku 13 kwa gatatu nyine ku 14 twirirwaho ubwo kanyiramwe ziradutera amabuye baraje bagota ikigo cya Gishari bakadutera amabuye barangiza bakajya batera na grenade noneho ubwo hari umuhungu tuhagafirira bateye grenade niho babimufashe ukuboko n'umusaza witwa Murasanye twari duturanye batera grenade acika amaguru twarayeho kuwa kane kuwa gatanu nibwo byari bigeze hari nko mu saa 8 simbizi n'abantu bamenyaga amasaha twari twararindagiye nibwo interahamwe zamanutse ku Kansinda hakurya n'imodoka yuzuye abasirikare baraza ubwo batangiye kurasa baraturasa kuko baraturasa abantu buzura aho ngaho intumbi zuzura ikigo baraturasa ndibuka ko uyu mumama twari twicaranye ahantu muri ku rukuta rwayiga arahaguruka na musaza wanjye basa n'abamvuyeho gato barabarasa musaza wanjye bamurasa ukuguru iyo bamurasa mu mavi noneho ubwo nanjye nshatse guhaguruka mbona umusirikare ndi imbere arimo kurasa sinzi ibintu yarasaga abantu bagashwanyagurika neza hari umwana wo kukabagenda n'abantu kwa sitani baramuhaje ngiye kubona mbona hasigaye ikintu cy'igitumbi cy'igitare mbona gasa umusatsi wituva n'uruhu n'imyenda byose bibaye ubushwangi n'undi mwana twasenganaga twaga mukanyirikira w'umusha nabaye nk'upfuye ubwo ngubwo bararasa muri komine ngo harimo imbunda hari abantu b'abagabo n'ubwo nabo birwanagaho baragenda bamena komine bafata imbunda baraza bahangana intera hamwe n'abasirikare ari kubiranga biranga baturusha amaboko ubwo hari data wacu n'akarengero kwa birasa banyuze mu maso gato data wacu afata n'umujinya afite ikiti agitera umusirikare uwo hirya na bamukubise sasu mbona yikubise imbere mu marembo ya komini karengano ashobora gukora muguye haruguru ko byari ibintu biteye ubwoba no kubivuga ni ibintu byagenda bigishushanyaho ku mutima w'umuntu kuko amaso yo sinzi ukuntu yari ameze nta buzima muntu yari afite baraturashe abantu barashira baragenda bajya mu isare yayiga harimo abana n'abagore batungamo iminwa y'imbunda maze ba bantu barabatikiza barabashwanyaguza bateramo ibintu bishwanyaguza abantu ugasanga ni inyama zonyine n'inka zirapfa n'abantu bose ubwo inyama z'inka zivanga n'iz'abantu ubwo baratubashe nyine amasasu ageza arashira buri modoka zabo baragenda intera zose zitangira gukutira abantu amabuye no kugenda zihorahoza abantu bagihumeka sikubita n'ibintu by'ibibuye bagafata ibintu by'ibibuye bakaza bagakubita ku muntu agashwanyuka
bagenda banukonora ngeza aho ngaho abari basigaye babagabo batumuriro bagiye kuzana andi masasu baratumara hari abantu bafite uturadiyo umva radiyo muhabura batumva inkotanyi zafashe imurambi muze tugende turagenda tuva mu ntumbi ngeze hirya mbona ribagisa mbona na musaza wanjye ndavuga ntitohoka ntibagize bamwishe we twamusize tuzi ko yapfuye musaza wanjye wari wamurashe ukuguru arambwira ati mfashe iyi bibiliya wiyimbikire nari mfite igikapu kirimo ubunyobwa n'isukari twagendaga twaranyunyaga tugakinya n'ubunyobwa tukavuga ngo wenda ubuzima burimo akomeza bw'icumi ashyiramo bibiliya turagenda mufata ukuboko hari umugabo umuhungu w'umusore yitwaga munyakarundi ni mukuru wa murinzi bari bamurashe bashaka igare bamuterekaho baramucunga n'abandi bantu mbega turasayidirana ku buryo dukura abantu bagihumeka muri izo ntumbi zarangije turabatwara banuka batuva ikavumu hari ubwato turambuka tujya hakurya murambi yafashwe twagiye batwica interahamwe zirikadutangira bagenda barasa abantu mugenda mana we barasa abantu tugeze ahantu ruhunda tuzamuka dusanga nibura abasirikare baraturasamo ibintu by'amasasu noneho abantu bashwanyagurika burundu turakomeza turagenda abantu bapfuma igenda tugira ikavumo nijoro tujyanwa ku ishusho ya Bikira Mariya turahicara ikipe imwe iramanuka ijya kureba ubwato baragenda babona ngo ubwato butwara abantu batanu abashoboye kwambuka barambutse twe turamanuka haza umuntu aje kudutwara tugera ku ruzi tugeze ku ruzi nibuka ko hari muhamukazi wa umugabo yari nyirasenge banyirikire Anastasia ntawe uhari n'abana kanjye kumurana nabaze tuhambuke turagenda nari kumwe n'abandi turabashaka turababura ubwo intambwe zari zagosanu hose udukeraho tujya turamanuka tujya ku ruzi noneho abantu bari ku ishusho intambwe zaraje zirabica ukuntu bicaga ntitwe ntabwo twatakaga cyangwa ukuntu ukabona igitero kikugezeho barabica ngo babanza gutema Bikira Mariya ngo ni umututsi kazi ishusho barayica barayirangiza barangije bajya mu bantu barabica babarangije bamanuka ku ruzi ubwo ngubwo hari mu gitondo nka saa kumi n'imwe hari n'igice no kuko ubunyoni bwarimo buvuga ariko hatangiye gucya tugiye kumva twumva abantu bakubita induru rimwe bavuza n'amahembe n'amasifure menshi turebye tubona ruguru abantu bafite ibiti by'ibintuza by'ibigano amacumu imihoro ibiki n'imbunda barasa bajya bote baba ngo twabagandaguye babandi bari ku ishusho ya Bikira Mariya ngo nakabi Bikira Mariya twakishe ngo kicaye ngo kateretse ubuzuru ngo bari agatutsi kazi ubwo baramanutse batwiraramo natwe dutangira kwirukanka dukwira imishwaro twajya hepfo tukabona ni muhazi twajya ruguru tukagwa mu ntera hamwe twajya hirya mu basirikare baratwica kuko baratwica ariko ubwo hari abantu bari bazi koga abitwa bakabayija n'abandi bari bambutse ubwo twe baratwica hari umukecuru witwa Nyirabarera na Gisesi wo kwa Kanyejwi na Sitefaniya na Mukankoso wo kwa Tomasi bari abantu b'ababyeyi basigaye basa nabo baduhagarariye nk'abana noneho abakecuru bakava tumva muze tugende tujye mu ruzi noneho witwa Nyirabarera bakava tumva mwabicucu nta muntu w'umudaba agize Imana umuntu wamwishe Imana zayo mubaze akavuga ati ngo baradufaringa sinzi gufaringa ibyo ari byo ati barabafaringa ati muratinda ati bira bikuko ati barabafaringa umukecuru aba muri ibyo asa n'ubuhungabanye ati muze mwabicucu ati Bikira Mariya ntibamurahiye karema ati muze tugende
noneho turagenda turemera tujya mu ruzi noneho babana bose barigisha ibishuke nabandi bana babuze ababyeyi baradukurikira abana imyaka itatu ibiri bitamba mboga bigenda abandi bana bahetse abandi babuze ababyeyi turagenda tugeze mu ruzi abakecuru basigara inyuma kandi ubwiyo niko barimo kwica niko batemagura niko bashinga abandi ibiti mu mutwe bikagenda bikagera hasi bakabihanisha n'itaka yezu navuga ngo vawa mana we nanapfa umbabarire ntajye umushinga igiti wenda bankubita umuhoro ibyo nasabye nibyo nabonye bankubita umuhoro mpite mpfa ubwo interahamwe ngo mpfa mugende munyiri y'ubusamwa mugiye muri etiyopiya niho mwaturutse mwinshi habyarima mwaravuze ngo navayo impundu zizavuga ngo none induru zibavugiyeho ngo mpfa mugende bene wanyu baze basangiye twamamaza noneho bagera nko ku muntu ngo uyu ari kuzaba icyegera cya Rwigema ngo uyu ari kuzaba minisitiri runaka uyu ari kuzafata kampani nini ngo akayobora ngo ari ibyacu twe twabiruhiye turi abamara bene wanyu wasanga nta n'umwe uhari ubwo twaragiye ngeze mu ruzi hagati amazi ageze mu mavi ndebye hasi mbona umuntu uryamyemo agaramye n'imijishi y'ingobyi baramwisha agaramye ahetse umwana n'intumbi zimaze nka gatatu zabaye umukara n'abana kwa mana ibintu numva nari bugemo numva umutima ntunyemeje kujya mu mazi noneho bwa bwana bwose bukavuga ubundi mwaze tukavuga ko tutari umututsi bakatubabarira noneho numva abana baneye impuhwe ndavuga mana aba bana se twana twose tukwinshi ababyeyi b'abakecuru ati tugende wireba inyuma oya ntabwo njyamo ati iki nazira uwo mukecuru nyabari ati wakigoryi wowe ubaye ute ati urabona biriya bintu bitakurya ndagiye baneme ntabwo n'amazi arimo inyo ntabwo nywa amazi arimo inyo singiye gupfa nabi ati za rupfu atumva ati biriya bintu birabica ati birabafaringa ati birabica we noneho mukankusa atari ku rero nitwaga imbamba turi kwimba ntasonugira wagiye wakino tugende umukecuru witwa giseshe mvuye amategeko mwana wari utagiragaho ati ndagira niwe atugugiye he noya nireba we nireba intumbi zuzuyemo nireba ntago njyamo ati ngaho ugenda baguteme ati ubwo nibyo uhisemo nimesemo nkoro ntabwo nicwa n'amazi n'umuntu ngo tomere amazi ni kurinda mpfuye nimpfe numva nibona niba nkubita umuntu ndahita mpfa navuyemo twa twana twose tungana n'aya mabuye turankurikira n'igikapu meza ngeze ku mwaro mbona umwana witwa Gasenge umva kwa Kamonyo hano hirya barimo kumujomba amacumu noneho mbonye atayiweti mama wati ndapfuye weti barimo baranyica ntibanyishe nabi Gasenge ntiyihangane ceceka nicecekane na mama wawe bamwiciye kuri sayisha ngo niceceka ntinubwo uri umwana apfa kigabo ati niwumva ubugome bwawo haza umukobwa witwa Nyiramafiri w'umukecuru witwaga Karolina aza yirukanka ati sha ati Gasenge ubonye urupfu bamwishe bahita bamukubita ikintu niba ari inkoni kimpiri ifite imisumari umukobwa aruka amaraso bamukubise inkoni imwe ahita apfa yambaye ikanzu y'igitenge hahubuka umukobwa ahita ayimukuramo fanamo iyo kanzu ni Habyarimana we upfa wenyine mugende murindi mwagiye mukajya muri etiyopiya mubarohe mu ruzi mwatubujije amahoro natwe sha tugerweho ubwo navuyemo twa twana twose turagenda tubankurikira noneho tukambwira tate hari utwana tw'umwarimu watwigishaga muri salle Rwamagana rusinaho kwa gato yajyagamo amata nkayishyira mwarimu bari baziranye ari inshuti n'abana bari bazi noneho bwana tante mamuzi ko bamukubise ikintu ntiyongere kuvuga noneho niyewe ni mwihangane noneho akandi gatoya
nase papa yari wabonye na papa nuko kusha ngo ntitwongeye kuba umututsi turagenda tutambika umucyamo ariko tugenda duhura n'ibitero by'abantu dusimbuka abantu ubwana nabwo ubupfa ubusigara twaragiye tujya ahantu ku gihuru cy'umuhengeri hirya yanjye haba hari umuntu witwa Nyamajara n'umuntu wa Kosima Nyamajara barimo kumutemagura kiwe mana bamutemagura bamucingeri nige ko agize gutyo kuboko mbona bakutaye hariya ati mva gutema iki ngiki niho gutema idegede nta kintu cyo umva ati byanyweye amata byo gahamba baramu gutemagura mana ikiranuka ubwo nagiye numva nanjye ntamahoro mfite numva ubwo uranyishije ngenda ntengurwa ndagenda ni ku bitanu mu gihuru cy'umuhengeri cya gikapu mba nyijugunye hirya yanjye bwa bwana bwose buraza bunyirundaho none bakavuga tante tubabwira ntitwongere kuba umututsi nta buri kintu mbabwira nimaze muceceke namucecekeye mwongeye kuvuga mfite isukari nari mfite na bwa bunyobwa ngenda mbaha ubwana bugenda bunyonya isukari burya n'ubunyobwa haza kuza igitero kitugeraho ubwo hari n'imbwa zihiga imbwa zikaza zigapfunura abantu mana we zigahunaho nati hari harimo abantu ati harimo imbwa ziraza zitugeze ko ku gihuru imbwa zibimbwa ziravuga Yesu nyine ngabo umva baraza baraza bahera kuri twa twana baba ngo turi ibyana byabo ko bimeze ko byanyweye amata byarahasi ibi byose ni imbaraga za Habyarimana ngo none bamwituye kumwica barasa baratema ba bana haza umwe ankubita umuhoro hano mu mutwe noneho abana bose bavuze induru ngo ni mama wabare ntago azongera kuba umututsi mama wabare ntazongera kuba umututsi mama wabarire bana bavuze induru bahita bacukuza cya gikapu ngo do kabaha ry'ubunyobwa barahanywa rya n'isukari ibi byose ni imitungo Habyarimana barabitwara ubwo haza umuntu biti mpiri hano aba ngo reka nze nyikubite muri ya mivumbi y'inzobe nyigira umukara araza ni nabyo numvise umuhoro hano kuko yagiye kunkubita umuhoro ngira gutya awukubita hano urwara rusaduka noneho ba bana bose rero barabatemagura ahise ahari narapfuye barabatemagura bahana zambwa ngo sha nimwe mwihigiye reka tubahembe batema bahimbwa naje kumenya ubwenge ngara ubwenge ari mbona ari ninjoro numva tubatwike ubwo baraje barunda imirambo nanjye baraza bangezeho umuntu araza akubanza babanzaga gusaka bagakuraho amafaranga nari mfite mu biceri 200 n'amafaranga 180 mama yaduhaye ngo tujye tugenda ngo tunywe amazi ngano tuzagere amafaranga bayakuramo ibiceri 200 byari mu mufuka w'ishati kuko umuntu yambaraga imyenda myinshi umuntu ankoze ngo ko cya kintu kirahumeka we ariko ibi bintu ntibipfa numva noneho bavuga ngo ndi ngewe cyangwa ndi umuzima mbese ko kuva ko umuntu yapfuye ajya mu ijuru ubu narimbutse mbese imana sinayibonye shitani sinayibonye ubundi noneho ubwo haza undi aravuga ngo bagiciye amaguru bakimenya umutwe cyabyimbaganya ahantu hose bagikubise ngo ni urukimushungera ngo uriya mvura iramwica ngo kimukihure ngo murundi hariye ntituza gutwika abandi turamutwika baranteruye banjugunya mu mirambo ndahaba
noneho ibikoko bikajya biza kurya abantu ninjoro byaza bikandigata hano mu mutwe mu mihoro bikarigata no kukuguru senda nubundi bene abo ntibazatworohera ubwo bakoze ibyo ngibyo nabyumvaga mu magambo ibyo bakoraga bavumbura abakobwa n'abamama bakabafata ku ngufu bakoze ibintu bikomeye bibi bakafata abantu babona umuntu utwite hari umumama w'umwurire yari atwite baramusatura bakuramo umwana ngo bamuhimbwa numvaga ngo ni mu gisaturi umwana muhimbwa zacu zashonze nabona zimbwa zarahasi zarahaje twazigaburira abatutsi n'inka zabo zarahasi ubwo nabaye aho ngaho sinzi igihe nahamaze mu by'ukuri haje kuza umuhungu witwa Rugana Intwari w'ahantu kwa Gatanase arasa ambonye ubwo yaje nyitura hejuru noneho ndibye mbona niwe Rugana Intwari ni wowe tinjyewe akora icyaha ati shate nari mu mwembe ati none mbonye bamvumbura ati ndashaka kugenda ibyo byose nkotanye ati zakwira ahantu hose ati ariko ndagutwara twaragiye tugeze hirya tubona akana gashiki ka Murinzi kitwaga Dusenge nako kavumbutse mu bikangaga ubwo dufatana urugendo turi batatu turagenda akagenda kanterura yananirwa agashyira hasi hari ninjoro tugera ahantu twagenze umucyamo w'uruzi tujyana ngo bitaho gatare ngo igati tugeze igati tugwa mu ntera hamwe kuri bariyeri cyangwa tuva rero tubyacu birarangiye ariko genda apfa nirutse ntigendere niwe ndo zawa noneho umwana narose wakwirukanse atuya agira ubwo ntaramwe ziradusigarana ziradukubitaho Yesu we ziradukubita barangije ubwo hari n'abandi bafashe ati muguma mu gitondo nibajya mu kazi turabica twaraye aho bararabafata abantu ku ngufu abahungu bakabica abamama bakafata ku ngufu n'abakobwa mu gitondo ngo zije mu kazi ngize amahirwe mbona hajemo umuntu waduhingiraga ankubise amaso isoni ziramwica nawe uri hano ni ati si uguye bakwica n'undi umuntu wagutemye gutyo bimeze bite niba kukuraho ati ahubwo nkuye n'ikibazo ati si ndagirane ndagukiza se ati barakunyica noneho na Dusenge nawe haza undi mugabo nanone nabonaga ngo wakoranaga na papa wawe Kamananga ati akana ko Kamananga ati barasa rwose ati se kuki batakishe noneho ubwo bafata ba bantu twari kumwe barabica bagenda bica abantu ku murongo bahera ku murongo batemagura batugezeho wa mugabo atari ku yungu iri mu mureke nge ndamwiyicira nakoze iwabo bankoreye ubugome bwinshi ati ubwozo ubugome bw'iwabo rero uzo ubugome bw'inyenzi itumujyana undi ati nanjye akakana ndakiyicira se twarakoranaga iruto ati ibintu bankoreye ndabizi baradutwaye batugeza ahantu ngo bitaga ku gatare ko twananirwaga bagaterwa ntambaraga twe dufite noneho ngo bagera ahantu ku gatare ngo hari intera zikomeye niko numvaga batuga ikintu bimbwe bikora by'ubuzima byo numvaga nabi ahubwo nticyanyerekane nkotanye wenda ngo mpfe nzibonye ariko nkumva batari bunkundire wenda no kuzisiga ijisho ngo nzibone rero ko ari abantu bafite amatwi n'imirizo nk'uko bavugaga ubwo yaje kugenda hajya ahantu ngo bitaga kwa Kavera asanga inzu irimo ubusa hari akazu k'akagunya hari ahantu ku musozi agenda ashyiramo
nijoro akaza kunkuramo ku mugoroba mu gitondo akagenda akahanshyira akanzanira amazi kuko nta kindi kintu yari afite nkanywa amazi mba aho hantu bukeye bamenya ko ahanshyira haza abantu ngo bashaka kunyica ariko basanga yankuyemo yanjyanye ahantu mu gihuru ageze aho ngaho anjyana ahantu ngo bita kwa ibwana ngo kwandera hari umusaza ariko tuhaga agahene agasaza karantuka we karantuka we mana we mana zakabaye karantuka karanzengereza karanyumva nsanga we n'abantu babarokore bitwa bagodansi bari bariyo twajyaga dusengana kagashaka kunkubita ngo kanyice abantu bakakabuza ati muri icyo umuntu n'undi yarapfuye ati bene abo nibamubona ati bazavuga ko ari igihe wamugize gutya ati ntabwo nzabakira ati izo nyenzi murabona nzaziva imbere agasaza karanzengereza mu gitondo munyangira arazuwe niko yitwaga uwo musazi bamuhondaguye abantu b'ikimbazi ngo kuko ameka bakamubwira ibintu by'ibigambo bibi ariko se nzakureka iwanyu mwangiriye neza uzapfe nanjye nagerageje arameka hamwe n'uwo muhungu waturageraga inka banjyana ahantu kwa Rafayire ibwana aragenda ati ni mu micumbi noneho mpageze mbona abantu bitwaga bakabeza n'abitwa bamanisha b'interahamwe simusha baravuga bati mva uyu muntu umuzanye kwereke ati uyu muntu umurambi kandi aza kumutwara baragenda bashyira mu kazu ke mu kigo k'ikigonyi ko mu gikari gatoya kameze nk'akararo harimo urutara bari bubatsemo aribo bahungiraga bandambikamo mbaho aragenda ajya ahantu ikimbazi abona ngo imiti basaba ahantu bita kwa Damasikwe duturanye hari umukobwa w'umuforomo aragenda abiba peni abiba n'amazi umutima woza igisebe w'amazi araza natangira kujya mvurira aho ngaho akanyoza ibisebe harimo n'inyo agatsirima agasukamo peni y'iby'amacupa niba ari atanu afite mu ipantaro akajya agenda akaza akasukamo icupa rimwe avuga wowe vura ku kuguru nzabone kugenda ningenda byose bizakunda nzajya no kwirebera inkotanyi atari kuvuga ko uzajya kureba inkotanyi utari bukomeze atahubwo reka mvure mu mutwe kuko mbona umuhoro wo mu mutwe n'ubu ngubu umuhoro wo mu mutwe ujya njya nkumva ndakanyaraye nkumva ngiye gupfa ubwo ngubwo aramvura bukeye inkotanyi ziraza zokabyara ziza aho hantu zije zirambona haje abahungu batatu beza baraza barandiba umwe ararira ati si umuntu ko dukiza benshi uwo muntu nta muhanda nta ki nta modoka nta moto none atereka tubategeka undi ati mva turabategeka kumujyana bakamugeza intuka abwira abo bantu bari bahari bahahungiye ati uyu muntu mu gitondo mugeze intunga bati cyane bashatse igare bashyiraho baranjyana bangeze intunga ngeze intunga asanga hari n'abandi bahahungiye bagiye batarura impande n'impande batangira kumvura ubuzima bwanjye burakomeza imana ibaha umugisha bakabyara bagize neza kuturokora batubereye ubuzima batubereye ababyeyi batubereye byose nageze intunga baramvura banjyana n'igahini bankoreye ibishoboka byose ubuzima bwanjye bubaho ndashima rero leta y'ubumwe bw'abanyarwanda yakoze uko ishoboye ikaturokora ndashima umukuru w'igihugu nyakubahwa perezida wa repubulika y'u rwanda paul kagame witanze bitanze bagatanga ubuzima bwabo kugira ngo tubeho bakaza batitaye uko twari tumeze twarabose bakatwomora
batwomora ibikomere byo ku mubiri ndetse no ku mutima nubwo nta babyeyi twari dufite b'umubiri ariko twarababonye batuberera ababyeyi barakoze Imana ibahe umugisha ndashima n'ubuyobozi bw'akarere kacu ka Rwamagana uburyo badufata mu mugongo bakadushakira ubuzima bwacu bwa buri munsi ndashima n'umurenge wacu wa Munyiginya abayobozi bacu beza batugira inama bakadufasha mu buzima bwacu tukabasha kwiteza imbere ndashima komisiyo y'igihugu y'umwe n'ubwiyunge babashe kutwunga n'abantu batugiriye nabi baragenda babasanga iyo bari bari barabigisha baraza badusanga mu buzima bwacu turi aho ngaho baduha indangagaciro nabo barazibaha turiyubaka turabana harabona ajyaga mvuga nti njye sinababona ngo mbavugishe kubera ko bishe mama abangiye umuntu wishe mama ni gute navugana nabo ariko kubera ubuyobozi bwiza n'impuguro n'inyigisho n'indangagaciro baduhaye twavuganye nabo turasangira dufatanya mu buzima bwacu bwose bwa buri gihe tubana mu matsinda turasingirana baradutumira tukabatumira bakadutahira ubukwe natwe tukabatahira ubukwe ni ukubera ubuyobozi bwiza mwagize neza abayobozi mwagize neza kutwubaka mwagize neza kuturema Imana ibahe umugisha murakoze Ifanwa TV Factory 1